Wa munota. 4102003. Super. Ladies and gentlemen, muri challenge y'uyu munsi turi kumwe na... None se Afurike, utatubeshye, uyu munsi wabuje kutubwira iki? Ntacyo nakoze. Kagira inkuru rero, umaze gukora byagenze bite? Ariko byaranze. Afurike, niba atari ibanga, ni ibiki byanze? Gukunda byaranze. Yo, sorry bro. None se Afurike, nyuma yo kwanga, ubu ngubu bimeze bite? Njye nshaka gutereta. Subiramo, uvuze ngo? Njye nshaka gutereta. Niwe nanitsegaranye muzima, none nawe urarangiye. None se muhungu wanjye, nyuma yo gutereta uzakora iki? Shimisha aba homeboys. Ubu koko ugiye gutereta ngo ushimishe aba homeboy? None se Afurike, ni icyo gusa, nta kindi? Ngatungura abapampe yo. None se Afurike, baragukubita, baragutuka, bigenda bite? Bajya banyita inzangasha. Yo, umuntu w'umugabo bakamwita inzanga! Ubwo se bakwita inzanga iyo byagenze bite? Iyo bifunze ibyanasha. Afurike, ubanza bino bintu bano bahungu bakora nawe bitagushimisha. Ese we nta ngaruka byaba bikugiraho? Burya biranyica. Bikakwica byo gupfa se cyangwa? Bikanera ifemba. Ko numva nawe umeze nka bose. None se ubwo bivuze ko nawe impamvu ugiye gutereta ariyo mpamvu y'ifemba? Afurike, ahubwo tubwire, ahubwo urifuza umukobwa umeze ute? Nshaka utazandiza. Mayi nka rwese amigo, twataramye umukobwa akuriza icyo gihe ukiri rubayeresha, kandi nari nzi kuri intare. Reka tubyihore, nta kindi ushaka? Utazanyobya. Kuyobya se nta bwenge ugira ntureba, ariko nawe ntukigire idebire, reka tubireke. None se Afurike, nyuma yo kutakuyobya, undi mukobwa ushaka ameze ate? Nshaka utazankoroka. Ikindi? Utazankotoza iyo. Ubwo se Afurike azaba agukundiye iki? Akankundira dala. Ah, yego rata, uri kuba na pesa nyingi, ariko nawe utekereje urumva neza ko azaba akunze amafaranga, atari we azaba akunze. Kambikoresha. Go ahead kabisa, gusa ingaruka zavamo uzagira ngo sinakugiriye inama. Ariko Afurike, abo bakobwa mbwira amazina yabo, umbwire n'icyo bashaka. Pamela shaka lompe lompe. Aha, ko numva yashinze, undi ninde? Anita shaka lompe lompe kandi. Buretse mu nyumvire kandi iki? Njye nanga love love. Reka kudukinisha wana, wanga love ute kandi ushaka gutera? Ahubwo Afurike, tubwira indi liste y'abandi bakobwa bashatse rompe. Jennifer shaka lompe lompe. Nande? Vanessa shaka lompe lompe. Nshobora kuba uri umubomozi, ariko Afurike, ufite iyihe myumvire mu mutwe wawe ku buryo umugira inama ukanga kuyumva? Ahubwo wowe nakumvisha n'ugusengeye, ubu wasanga unazi ahantu hari ibyana. I Kigali. Aha mbivuga i Kigali. Hari nana zitwika. Ahandi se nihe musore? I Musanze hari nana. Yewe Afurike we, gumye utwihera amakuru, ahandi nihe? Gisenyi hari nana zitanga. Eh. Aha bivuze ko zanaguhaye rero. None se Afurike we, ubonye uwa Kamonyi? Namugira finari. Ibintu birakomeye. None se Afurike we, wamugira uwa finari hanyuma mugakora iki? Ubundi dukora imiti. Bivuga ngo uri umubomozi, bakanseka da, ukora imiti, uri umuganga. Afurike, ngaho mu buganga bwawe gira icyo ubwira Abanyarwanda. Erega aratinyuka ngo nta kintu iki, yarangiza akanaseka. Ubwo se uraseka iki? Tubwire, harya witwa nde? Yego Afurike we, urakoze. My friends, ndagira ngo mbwire umuntu wese wabonye iyi video akaba yayikunze, nakande subscribe. Jina langu ni Mwajesu. Ndabakunda cyane.